Fisi kuva mu cyiciro cya kabiri ukisanga mu mavubi. Ntabwo ari ibintu bikunze kubaho. Ese mu cyiciro cya kabiri habatara wenda mwirengagizwaga akenewe kongera umwanya abatoza barebemo bimeze bite abantu bo mu cyiciro cya kabiri ubundi n'iki mutekereza ku mavubi? Ya byansabye gukora cyane, byadusabye gukora cyane kuko ntabwo kugira ngo ubone uko wava mu cyiciro cya kabiri uze gukina muri senior national team biba ari ibintu bisaba imbaraga nyinshi cyane, so narakoze cyane kugira ngo mbe nakisanga ahangaha. Tubwire kuri competition noneho ihari muri national igiranyije n'abanyereza mu bagenzi bawe Adolphe Alipasi yanse kubamenyere national. Urabona ufite amahirwe yo kuba wenda wamenera mukaba baba ari umunyezamu hamwe n'umwe ekipe. Ya ni ugukora cyane, nabazamu beza kuko nabazamu bakina icyiciro cya mbere. So rero ni ukunsaba imbaraga nyinshi kugira ngo mbe namenyeramo nkakina. So rero urumva ni ugukora cyane kugira ngo mbe namenyeramo nyine. Ariko fi tubwire fis muri test fis wagarutse fis muri reyo tubwire iriya senario noneho tugiye gatoya by'amavubi tubaye tubiretse byagenze bite? Ibihe kujya hanze muri test wavuzwe muri reyo byagenze bite? Tukubona wongeye kwisanga muri etwa? Ya byansabye ni ugukora cyane nyine, narakoze byabaye nyine nk'ibintu bya kontra nyine yagiye ngonga kuko nari narasoza amasezerano yanjye muri ekipe ya Etoile de l'Est. Ya ubwo rumva nanze kuba nagenda nabanjije kuba nasozanya nabo amasezerano cyangwa se nkaba nasigamo kuko twari tumanutse mu cyiciro cya kabiri, kandi ni ekipe yishimira kuba iri mu cyiciro cya mbere. Sa twaramanutse, so navuze ko ngomba kuza rero nkayizamura tugasubirana mu cyiciro cya mbere. Yo nkagenda bishimye. Muri make niwe wanze kujya muri Rayon Sports vuba mbanze zamure Etoile? Nsuka ari njye wabyanze, nuko ekipe nyine urebye niyo yabyanze kuko urabona yo yari ikinkeneye kuba yankoresha, yari ikinkeneye cyane kubera ko urumva Rayon Sports ibyo yatangaga nyine ntago ekipe yabashije kubyishimira. Murimo muritegura Djibouti, ukavuga ko nyuma yo kongera kugaruka muri ekipe senior yitegura cyane, nk'uko umeze gute muri rusange? Nk'uko umeze neza, turi kwitegura nk'uko bisanzwe bimeze, ni ugushaka kalifikasiyo natwe tukajya muri cyane tukareba ko twakina natwe mu matsinda ya cyane. Hanyuma urebye umwuka uri muri bagenzi bawe n'abakinnyi bahamagawe, icyizere cyo gusezera Djibouti kirahari? Urebye icyizere kirahari nk'uko Amavubi amaze iminsi abikora, natwe tugomba kubikora kandi tukabikurikiza. Umutoza nibyo bintu ni motivation y'abaduha, tugomba gutsinda byanga byakunda. Hari amakuru mufite kuri Djibouti cyane ko hano hanze benshi mu Banyarwanda barayifata nk'ikipe yoroshye u Rwanda rushobora kuzasezera mu buryo bworoshye cyane? Ntabwo turabona neza, ariko mu buryo twitozamo twebwe ni ugushaka intsinzi nta kindi. Abanyarwanda bitega iki? Amanota ni ukuyikuramo kalifikasiyo. Christian, tubwire mu bakinnyi noneho uko mwe muyiganira hanze, twebwe twumva ko ari ikipe ya feke, mwebwe mu bakinnyi namwe mufite yo confidence? Urebye nk'abakinnyi tuba dufite confidence kandi nta match ibihari yo kunegrisha, tuba tugomba kujyamo 100% tukareba ko twabona iyo kalifikasiyo. Tubwire noneho ku guhangana kwawe ku mwanya wawe, hari mpamvu wenda ntahari n'ubundi Claude muracyari kumwe, urahinjira ute? Ufite umwanya cyangwa wariyakiriye? Ntabwo niyakiriye. Urebye amahitamo nawe mutoza niwe uhitamo umuntu ugomba gukina, namitamo nzatanga 100% kandi nawe namuhitamo nzategereza igihe cyanjye kigera. Ese ubundi byagenze bite ko abantu bari babonye basinye muri Maroc, byagenze bite ngo ugaruke i Kigali muri Police? Urebye hari bitaragenze neza hagati yanjye na nyira ekipe nari ngiyemo na Police, niyo mpamvu nagarutse. Uzasubirayo cyangwa byararangiye? Ntegereje areka irangira tukareba. Hari n'abavuga ko Polisi yakwimanye kubera confederation bari barimo. Urebye ntabwo banyimanye, ahubwo nyine habaye kutumvikana hagati yacu turi batatu. Urebye